batwika defense ebyiri kuri masisi zone akaba ariho bari. Rero niba FARDC nifata agace kamwe tuzakavuga, FARDC nisukuma yeme 23 tuzayivuga. Reka dutangire amakuru yacu, tuyatangirire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko dukora duhora dutangira amakuru yacu, kuko ubu ngubu amakuru yacu ari kwibanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akomeje kubera imirwano ihuza M23 ndetse na FARDC na koalisiyo, kuko ubu ngubu ntabwo bagabana FARDC gusa irwana na M23, ahubwo M23 irarwana na FDLR, ikarwana na Wazalendo, ikarwana na FDLR na FARDC n'ubundi nyirizina, ikarwana n'abacancuro, ikarwana n'abasadeke, ihangana n'ihuriro ry'abasirikare bose bakomeje kurwana na M23. Ibi rero bikomeje kuba urujya n'uruza rw'abasirikare batabazwa cyangwa bifuzwa kwinjira muri iki gisirikare cya leta kugira ngo bare ko bakuraho umutwe wa M23, ariko nawo ukomeje kuba ibamba muri uyu mutwe. Rero bakaba bakomeje no kugenda mu ntambara yo kugirana, bagenda bigarura ibice bitandukanye. Turinjira nyirizina, turabanza twinjira nyirizina ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo habayeho imirwano idasanzwe, ni imirwano ikomeye cyane, imirwano yaturutse hafi mu bice bya, urabona kirore rw'abantu bari baravuze barumvise ko yafashwe, yari yafashwe nibyo, ariko hepfo gatoya za Nyamitabo, za Mihanga, utwo duce twose ntabwo M23 yari yarigeze idufata, ahubwo hariho Nyaturaga izamuka ikazi ikagira Nyamitabo igahagarara aho ngaho, ikagenda ikagira Kanyatsi, ikagira Ntuza Muheto, ikagira Ntuza za Karongi, ikagira noneho ku munsi w'ejo habaye kurasa Nyamitabo ba Mihanga, babumvise ko ari Nyaturi kugizamuka isatira kugira ngo urebe ko yagira kirorerwa isahura inka zabo. Hanyuma M23 yoherezaho special force yayo igukubitira abantu, ibamanukana Mihanga ibageza Nyamitabo centre, Nyamitabo barabakubitana babambutsaga bageza Ntuza Kanyatsi, Kanyatsi barakomeza bamanukana barenga Muhongozi bazanya Karibaho, urumva bari baharenze barenga Ntuza Muhongozi. None ikindi gikundi gisa n'icyerekeye mu gice cya Ntuza cya mu Rubavu mu buryo bw'ibumoso, muri uri Nyamitaba bakomeza za Karongi zaburamo bakuzamuka hejuru binjira za Gitovu, urumva Muheto bamaze kubageraho, umugezi wa Ntuza wa umugezi wa Rushoga niho wabatandukanyije. Ni ukuvuga ngo ibi bice byose mvuze kugira ngo uhure naho Mayanga yavutse, aho bitazagahanga iyo ngiyo, ubu hagati aho ngaho hari umugezi Karu, hari umugezi munini y'imvura yaguye ngo ushobora gutwara ibintu byose, amazi aragenda n'ibintu byose, ni umugezi ujya gukabakaba hafi kungana n'umugezi Ntuza n'uruzi rwa Nyabarongo. Rero babakubise babambutsa uwo mugezi, amaze kuwambutsa uwo mugezi wa Rushoga, aba noneho basa naho habayeho Ntuza urukuta rugiye gutya. Ni nako tuhise tuzamuka tujya mu bukoko k'uburyo k'ubumoso, nako turazamutse tugeze za Karongi, Karongi aho barakubise iyo ngiyo zaburamo, barakubise bafashe Gitovu, Gitovu babarambutse n'ubundi babambutsa ya mazi Kibabi. Mwibuke ko M23 iri Kibabi, twagiye tubibatangariza ko yafashe Kibabi n'ahandi hose. Rero ubwo ni ukuvuga ngo umuntuza wa Rushoga wose bamaze gufata icyo gice, hasigaye kugira za Bikenke n'ahandi hose, noneho bagakubitira nk'ubito gutyo. Noneho urugamba ruba ruri he? Icyo usabwa ni ugukora subscribe, comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu akugereho ku 5/5. Twebwe abanyamakuru rero tuba twamaze kugenda dusesengura twinjira muri nkuru nyirizina, kugira ngo noneho wowe ugire amakuru wumva aho wiherereye, aho wicariye aho ngaho. Hanyuma tumaze kugera iyo rugo hafi za Bihanga, ubwo twagiye hafi za Bihanga dukikira za Rubaya gutyo, mbese icyo gisayidi cyose nicyo cyagiye kirafatwa, ariko mu bice nk'ibyo ngibyo zo tuvuze za Ntuza za Nyamitaba handi hose ni Nyaturi itari ifite ikibazo kiteje. Ariko noneho kubera ko Nyaturi kugenda yisuganya bitewe n'uko ibyo kurya nabo bigenda bibashirira, kuko batunzwe no gusahura ndetse no kwiba inka z'abaturage. Rero ibi ngibi nibyo byabashaka kugira ngo begere bare baturuke za Ntuza za muri ibyo bice bya Nyamitabo, bazamuke iyo misozi bare ko bakwinjira za Burungu, basahura inka ziriyo baturutse za Naringi. Ariko M23 irabimenya tukiri naho tutatwava, ni nako kandi babigenje
baturuka mu bice za Rusumbi iyo ngiyo bashaka kugira ngo begere hehe za Monastere. Monastere ahangaha habera amateka manini cyane, habayeho aho bakoze Jenoside, mu gihe wenda igihugu kizaba kimaze kumera neza habayeho kumvikana kw'abarwara cyangwa se habaye n'amahoro, bashoboka kuba bagomba kuzashyira urwibutso kuko hari ahasigaye inzirakarengane nyinshi, hasize abantu benshi baje muri la paruwasi ya Nyakare ya ntuza ya Monastere, iyo ntuza iyo paruwasi, hanyuma baraza barigota bari baturutse za Busumba, abari baturutse mu bice bitandukanye, abo bose barabatsikirira umwe ngumwe. Abarokotse bagiye biruha na bagiye babafata bakabambutsa ku kaya, ari akayaga kari aho hafi aho ngaho, mu hafi n'urusisiro rwa za Butare aho ngaho, noneho ako kayaga niko kagize ute ngo kagize gakoreshwa kugira ngo hagire abandi babe barokora barokoka, abandi bihisha mu rufunzo kubw'amahirwe ntibabica. Rero aho ngaho naho M23 yarahakosoye, irahasunika, irabakomezera, bajyana ibamanukana hafi kubageza za Kibirwa, aho naho M23 ihashyira fuso. Twagarutse tugiye Gitovu. Gitovu amakuru yacu turagenda tugira kugira ngo buri muntu wese aho uturuka ushobora kuba wumva ati ahangaha M23 yarahageze. Hanyuma igeze tugeze Gitovu, Gitovu ubwo ni ukuvuga ngo M23 igomba gukomeza kambuka igana intuza za, kuko tubibutse ko M23 twagiye dutangaza ko yageze za Gatare. Gatare aho ntabwo yari yarageze muri santre, ahubwo Gatare yari iri mu misozi hejuru, hanyuma irangije ibonye ko igomba kongera burya ikintu cyose ni ukongera imbaraga zawe iyo zitatanyije uburyo uko byaba kose habamo gutsinda. Abasore rero bakoze iki? Babaye nk'abasubira inyuma basiga utwo duce twose, twa duce twose za Kaniro bazivamo, bava ntuza za Cyangurube, basa n'abasubiye inyuma, bamaze gusubira inyuma ariko bagira ahantu barahagarara bafunga urukuta gutyo. FARDC nayo ifunga urukuta. Abasirikare baturutse za Rwashi, abaturutse za Masisi zone baragenda nabo bafunga iki? Urukuta. Ariko kugeza ubu M23 irwaye Masisi zone. Kuko ifite ikivuze na hantu habaye na ni zone, ni kuri ntuza Masisi zone bayifashe, rero babafashe nk'uko bafashe Rucuro, kuri Rucuro centre nayo niho ibiro bya territoire ya Rucuro byari biri, aho hari ahakaciye ni ukuva rero gufatana ntuza na Masisi zone, biba bishatse kuvuga ko Masisi yose igiye kugira ute igiye gukontrola. Aha rero niho hasigaye uru rukuta, uyu murongo utukura uri aha ngaha, benshi bari kuvuga ati tupima ngo uwambutswe, niho rero M23 irimo iratangira gutata ngo irebe ko yakwinjiramo, kuko aba basirikare ba FARDC Nyatura, Wazalendo ndetse n'abacacuro bamaze kugera iyo ngiyo, uko baragenda bakazunguruka bagaturuka za Rwashi bakazamuka bakiroha kuri Masisi zone, akaba ariho bari. Rero imirwano irimo irategurwa aha ngaha, imirwano irimo iratutumba aho M23 ishaka noneho kugira ngo ikomeze igana za Gatare, ifata Cyangurube, ifata za Cyugi n'ahandi hose na za Cyungo, ahubwo irashaka kugira ngo ifate uburyo rwa za Rusheberi ikomeze izamuke igere kuri Masisi zone, noneho izabirinduke uko izaba ifite andakani gantuza ko kuba ngungu nayo bisa n'ibigiye kwegerana, yongere kubite none birinduke yinjire za ntuza za mahanga, nimara kwinjira za mahanga ifate za Gahongore, nimara gufata za Gahongore ihita ikora gutya ikrose yinjire neza muri za ntuza muri za Rwashi. Noneho rero ahangaha niho tubaye turi, nubwo yafashe ikindi kintu kisa n'intuza igira nk'ikoze umuheto aho kugira ngo ikomeze kwa kundi umuheto urasa ukuruye gutya, hari hari intuza hano n'ahandi hano, tageti ikaba irimo hagati, tageti ubu ngubu iri muri Masisi zone, tageti iri kuri Masisi zone, ariko noneho ikiriho ni uko igomba kubanza ikagira hano mu mpande hakavuraho ikibazo n'aha hakava ikibazo, niyo mpamvu yamaze kwataka muri za side Kivu. Iri abanzi irashaka kugira ngo ibanze ikuremo ibice byinshi bya side Kivu, bitewe n'uko niho hari guturuka ingabo nyinshi z'Abarundi, niho hari guturuka ingabo nyinshi za FARDC, bitewe n'uko bakuri gukoresha ikibuga cya Kavumu cya ntuza cya Bukavu, bagakoresha inzira baturutse mu Burundi
ni naho benshi bano bantuza ba abo bita babyiringiro bakuri FDLR bari kujya baca bajya kuganira nande na ntuza na Neva na Evariste Ndayishimiye perezida w'u Burundi kugira ngo bategure urugamba rwaho ngaho bategure bavuge bati reka tuze twatake dusenye ibibirindiro byabo niho bari kuririra bavuga bati reka twatake duturutse dukuremo ntuza gasake dukuremo ngungu tumaruka dufate ntuza rubaya twongere tuyigarurire dore ko rubaya ikomeje kuvugisha benshi aba batipira kugira ngo bakomeze kuri notageti ya ntuza ya M20 ya ntuza ya Masisi zone ahubwo bakoze iki bari gushaka kubanza gukura mwaka kabazo kare kano ku Rwanda aka kabazo niko bashaka kugira ngo bakuremo rero ubu yasunitse igice kinini muri za Sud Kivu muri territoire ya Sud Kivu yahafashe ibice byinshi cyane ku munsi wejo ku makuru yacu twababwiye uburyo ibice yagifata ukuntu yafashe ntuza za yamanutse za gasakira hakubitaho ngaho imanuka za kubiko ihashi ihakubita intuzira itwika defense iramanuka za gashungereri iramanuka za bihovu irakubita ntara guhagarara ugakareheyo yavuyemo irakomeza ibyo bice byose igenda nk'uko umuntu asa naho yigendera reka hano hari imvune yacu bayatuha amakuru reka nyacishe mwamaso nongere mbibutse ibyo bice hano M23 yinjiye za Kabingo imanuka za Kamatembe barakomeza bagera Kaguri na Kubiko bahatwika defense ebyiri noneho aba batipe ntago bahagaze bambutse Nyabarongo umaze kwambuka Nyabarongo baragenda bagera muri Rubishi Centre aha Rubishi Centre bamaze kuhashyira defense mezite ya gipolisi polisi ya M23 iri hafi kungana n'intare za Sarambwe izo ntuza n'ukuvuga ngo baricunga na abapolisi bafite za mashini gane polisi zifite za tweruve polisi zifite arapigi tusanzwe tuzi ko polisi mu gihugu ibifite pisto ni imbunda zonyine hagushora gusanga wenda kirikaho habaye ibibazo bikomeye n'ushaka gusora gusanga bafite za AK-47 cyangwa icyari kubundi polisi ibifite za pisto ubona ko mbese ivuga iti tuje gufata umuntu ntagari urugamba rukomeye kereka iyo bumvise ko hari groupe y'ababandi yateye niho bashobora gukoresha nawe imbunda zitoroshye ariko mundi mu bisanzwe polisi ibi ari y'abaturage ntago izi ikanganye irabanza ikagana n'abaturage ikabanza ikumva ikibazo cy'umuntu utsinzwe ikamwambika amapingu ikamujyana ikamushyigikiriza ubucamanza naba rero bononeho kubera ko ari mu bihe by'intambara ntago bari kugira ngo bazakwambike amapingu mu gihe cyose waba uteje ikibazo barakubwira ati jya imbere ukajya muri ntuza akagufunga kuko hari utugereza batangiye gukoresha gukora bitewe n'uko abantu turagoranye burya ngo abantu duhora dukubagana ibyaha by'abantu bari byinshi ariko barabajyana bakabahuza bakongera bakagaruka ariko baba biteguye guhangana n'uwo ari we wese reka tujye nko muri centre ya Gashuga bigerageze kuza muri Gashuga ugudore ko Gashuga yafashwe hari ari polisi ya M23 hanyuma aza za mayimayi abapolisi bari muri bo bake mu cyo kibazo bararasa ari abantu muri kuvuga ngo turamo turafana ntago ari gufana twebe turi ku rugamba tureba uwanganye n'undi turareba ese bimeze bite niba FARDC nifata agace kamwe tuzakavuga FARDC nisukuma M23 tuzayivuga niko dukora niko tugomba kuvugisha ukuri amakuru Nyaruka TV igomba kuvugisha ukuri noneho rero twagiye muri Sud Kivu utwo duce twose maze kudufata yadukaciye ahangaha yamaze kuwa yahisha abakoloneli bene icyo bita ngo Sebugana koloneli Sebugana naho ubungubu yamaze gupfa bamwasiye ku rugamba kuri ubu M23 yamaze gufata akandi gace kitwa Kabingo na Kamatanda aka Kabingo na Kamatanda gaherereye hafi ya za Numbi niyongeye no mundi muri Sud Kivu ariko ikagira gace kamwe kegereye hafi ya za Ngungu ubwo ni ukuvuga ngo kako nako kavuyemo muri ibyo bice byose byagize aha iri kugenda isatira ikibuga cy'indege cya Kavumu cyo muri Bukavu bivuze ngo Bukavu ntago imirwano kubera ko kuri Goma
Goma yari isa naho iri ifunze kuyo na rero Sadeki avuga ngo giye kuhashyira ibirindiro byayo inahashyira ibiro byayo irategura urugamba byaba ari nko gutegura urugamba ku ntuza ku musenyi uzi neza ko umuyaga no cyangwa se ku rutaruze neza ko umuyaga no uhuha biri kugwana rero abatipe birumuriye ibirindiro byabo nese n'ibiro bikuru byabo babishyira Bukavu M23 rero kubera ko izi ko ariho ibyo byose biri gutegurirwa abantu bari kuva i Kinshasa bakazakagwa ntuza ku kibuga cy'indege cya Bukavu bamara kukigwaho bagakomereza urugendo hehe muri Goma n'ibikoresho nyirizina biri kuri ubu ni naho ingabo z'Abarundi ziri guturuka rero M23 ishaka gufunga kiriya gice ishaka gufata Sud Kivu ikabanza kuyifata mara kuyifata hanyuma noneho ikagira ute ikicara ituzi ikabona igakurikirana turiya duce twose igakuramo za ntuza za igakomereza ko za muri teritwari ya Rutshuru igakuramo Kanyabayonga igakuramo Lubero ikamanuka Walikale ikamanuka muri ibyo bice byose ni nako kandi ifite umugambi ubu ngubu iri kurunda intwaro zayo ni forces zayo zikomeye kuko ubu ni ibintu byahinduka mu gihe twari tumaze iminsi tuvuga ko ntuza FARDC iri kugenda ishyira imbunda zayo ishyura abasirikare bayo hafi muri ntuza muri centre ya Sake na za Bambiro ubu noneho M23 nayo yatangiye gushinga intwaro zayo Kalwario mu misozi ya Sake bivuze ngo hagiye kwitegurwa ya ntwaro za ntuza ya ntambara Kalwario ya ntambara ya Simusiga ntabwo nayita intambara ya Harimagedone kuko iyo ntambara yo twayizumvise muri za Bibiliya ni intambara tutazi uko zizaba zimeze ariko ngo twumva ko ari intambara y'isi ya gatatu iyi rero ntabwo ari isi ya gatatu ahubwo ni intambara rukokoma ni intambara rutura ya M23 ishobora kuzaba isaha n'isaha dore ubu ngubu nko mu iki gitondo nko muri uyu munsi nako uyu munsi bagerageje kurasa bashayaringa bo baragerageza kuvuga ati ngo wakunda uvuga ngo hari abantu bigeze bajya guhiga noneho ugatera ibuye ahantu kugira ngo urebe ngo ko intwari iguruka nayo naba ararasa nka kuriya karasa mu misozi ya ntuza ya hafi za Shasha karasa Bweramana akarasa ntuza Kironshi akarasa mu misozi ya ntuza ya Muremure akarasa ara za Kimuka kugira ngo arebe ko M23 iri aho ngaho kuko hari igihe kenshi babona hatuje bakavuga ati turabizi n'ikindi ifeso za M23 zagiye kurwana irwindi bakongera bagategereza ifeso za M23 zagiye mu misozi ya Bitonga mu misozi ya Rwagara kuko hari kuba urugamba ntuza Rwagara hari kuba urugamba za ntuza za Chombombo hari kuba urugamba iyo ngiyo za Siraro niho urugamba ruri kubera bakavuga ati izi forces zose Nyamitabe iyo ngiyo bakubise bakavuga izi forces zose ntabwo zazajye zikiri aha hafi bagashaka kugira ngo noneho barebe ko bakubita imbaraga zabo bakamenera hariya bazamuka za Mushari bakavuga bati rero ibyanze bikunze turakora uko dushoboye kose tubasunike niko bagerageje muri uyu munsi ariko biranga byabaye icyumweru kidasanzwe rero kandi icyumweru kibi kuri bo reka mbonere no kubwira abanyacyumweru rwose ati mugire mujye musengera abari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse natwe twese mudushyire imbere ya Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana ubwo rero rwose niko mugomba kuyamugira reka rero tujye turebe ibi ngibi M23 irimo irategura byo bibombe karuhariwe birimo birasherinze aho ngaho ese iyi ni imvugo ikunze gukoreshwa na M23 kuba yateguye yashinze imbunda hariya ubu ngubu se haba ari ukwirwanaho ibyo ari byose kubera ko bo baravuga ati ni ukwirwanaho kubera ko bazi neza ko FARDC ntuza rezegre rezibu bari bamaze kugera muri ntuza muri centre ya Sake ntuza abasirikare karuhariwe none bari gukora icyo bita vancho ni bari gukoresha bari kwiga bakoresha icyo bita vancho reality ni ugukoresha ni ukwambara intuza na marineti bambara mu gicuku akora ninjoro wowe ubureba wowe ugiye guhangana na batakubona iyo rero marine ni ibikoresho bihambaye ni tekinoloji ihambaye ikunze gukoreshwa n'abanyamerika aho bambara ntuza ibintu bimeze nka rineti aba ari ibintu binini cyane ubikubita mu maso hari abantu bajya bagira n'iyo mikino iyo bita reality noneho iyo mikino rero ubwo nguko ntabwo azaba ari imikino nibyo bari kwitoreza ubu ngubu aho bazajya bayambara
ikareba igasimbura nka mbese mu gihe bakoresheje imere bo rero bakaba bagize ute bari gukoresha virtual reality vanity ni icyo kintu za kiri gihita gifata uracyambara ugatera mu gicuku cya kindi kinishe wowe ureba ari ku manywa. Ni ukuvuga ngo umusirikare w'umureba ibyo rero niyo tekinoloji bashaka kwinjira ku butaka bambaye ibyo bintuza hanyuma noneho bakajya bagenda barasa umusirikare bo kuko baba bamureba bavuga ati yemeye 23 turwana nayo twagera mu gicuku tukajya kuryama bakajya kuryama none rero izo ntuze ze tekinoloji nizo noneho ubungubu gisegeti ari gukoresha nizo gisegeti yadukanye. Arasha yamaze kuzana timu y'abahanga mu gukoresha indege muri tekinoloji bakazana abahanga mu gukoresha ibyo binuza gutoza abasirikare ba Congo iyo special force bambaye iyo marineti ni binini binini ureba ni urebe muri ninjoro wo kareba umuntu ariko watakubona. Ni uko gukore bakomeje kugenda bashakisha inzira zose zishoboka kugira ngo barebe ko bakuraho umutwe wa M23. Rero M23 ubutasi bwayo karuhariwe amakuru twamaze gukura nuko nayo yamaze kumenya ko ari uko nguko iyo myitozo imeze iyo myitozo barayimeze. Ni ukuvuga ngo iyo bamenye amakuru yuko FARDC iri kwitoza muri ubwo buryo buhambaye nabo batangira kwitoza uburyo biga camouflage. Niba uzi wambaye neco kabone nubwo ubuntu utakubona ariko ibyatsi biranyeganyega uko uteye intambwe unyomboka ugenda kininja iki urabikubona. Ibyo rero nibyo M23 nayo yatangiye kwiga uburyo yabikora ariko ni nako yagenze imbunda zayo yiteguye guhangana uko byaba kose. Goma nayo ubu yasigaje akantu gatoya cyane kugira ngo noneho nakantuza gasigaye kugira ngo ibe yazabona kwicamo yigendere nubwo benshi bamaze kuva muri uyu mujyi wa Goma benshi bamaze guhunga. Icyo usabwa rero ni iki? Ni ugukora subscribe, comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu akugereho 5/5. Ni nako kandi mugenzi wanjye nawe ari buze Kamuzinzi ari buze turi kumwe kugira ngo noneho tuze kupasura tusasanure amakuru tuyakurure tuyagire dute kugira ngo noneho namwe bakunzi banyaruka tuve icyo mukusabwa ni ugukora subscribe, comment ndetse na share amakuru yacu nakagaruka. Ciao.